Urumva umwanda. Bantu banywa muri ariya mata, ngewe babwiza ukuri, ntacyo mpfa n'abantu bayagemura, ariko mushishoze. Ariko abantu ba Kabeza bakurikirana iyo nkuru Bamenye. Hariya ku mucyo, ndetse n'inzego zabo z'ubuyobozi zikwiye kuba zifite ayo makuru neza, zikayatanga, abantu bakurikiranwe. Inshuti bakunzi ba UNAP TV, tubaha ikaze nanone imbere ya kamera. Nongeye ngarukana na Andrew. Andrew, amakuru y'iminsi? Amakuru meza muzi. Biragenda. Ni amahoro. Ariko hanze hari amakuru koko. Amakuru hari atambuka hanze amakuru ni amabi menshi. ameza, byose biravanze. Hanze hari amakuru. Nta gakuru wakuye ahantu wowe muri iki cyumweru byibuze ngo dusangize? Ah, muzi, urakoze cyane. Amakuru ari hanze aha ni menshi, ariko reka abakunzi ba UNAP TV Rwanda tubagezeho amakuru yabonetse ejo mu murenge wa Kanombe. Ntiwakwiburira rwose, ntiwamburira inkuru. Ejo mu murenge wa Kanombe rero hari amakuru yagize gutya aragaragara, abantu benshi batari bazi, ndetse abantu bayibonye bakozwe n'inkuba, Amaye. bagwa mu kangaratete. Ngize Twese amatsiko. turumirwa. Ayo makuru. Icyambabaje muzi, bamamagaye mpageze. Ariko se Gusa inkuru asa nk'aho irangiye, ariko nawe musanga abantu koko benshi bagihari. Nta n'agafoto watuzaniye Ibyo ngo mubwira nyine twereke ko nasanze bagiye. Byari byagenze biteze. Ah, ubu rero hari ikintu kimaze igihe gikorwa hano muri uru Rwanda, ariko abantu batari bazi ibanga ryacyo. Ampaye inka. Abantu bagomba no kwitondera, ndetse bagashyiramo ubushobozi bwinshi, ndetse n'inzego z'umutekano n'inzego z'ibanze zigashyiramo ubushobozi bwinshi. Hanze aha ngaha hari ibintu biteye ubwoba. Ampaye nka rero, ubwo Ejo reka nicare rero, numve. ejo rero urabona bano bantu batugemurira amata, abandi abana bajya bava ngo ni amata ku igare. Bano baba bafite ibicuba, nibwo si Bafite ibicuba, aba bafite ibicuba, ndetse ibice zimwe na zimwe bagita No, bano amakani, basunika bagita amakani. Yego. Cyo ari umweru, cyo ari umweru ariko kigenewe gutwara amata. Ese Cyo ari yarayafunguye? umweru. Byagenze bite? Wita ni igicuba mu Kinyarwanda, ariko hanabita amakani cyane cyane nk'abantu Iburasirazuba kugita amakani cyane. Ubundi ni cya kintu kirubahwa cyane, igicuba cy'amata kirubahwa cyane, ku buryo burya amata ni ikintu cyubahwa Yego rwose. kandi Umva. gisabwa kigirirwa Isuku. isuku kandi nyinshi. Nyinshi cyane. Biranagoye ko wabona amata yaguyemo n'akantu uko kangana kose tukabona. Noneho uzagashya rero, ejo mu masaha ya saa 4, ahantu hitwa mu murenge wa Kanombe, ahazwi nko ku Mucyo. Urahazi ku Mucyo? Ubwo si za Kabeza, oya, za Muri Rubirizi. Ni Rubirizi. Mu kagari ka Rubirizi nyuma. Umumotari ageze gutya akomyeho gatoya, yaragonze, agongaho Umuntu gatoya ufite akubita ibintu amakani. bikomeye, agongaho ufite kani, eri kani, amugonga ufite kani, ari umunyonzi ufite igare. Noneho abura équilibre. Bisa nk'ibikozemo muzunga. Ampaye nka. Aba yikubise hasi muri Iyo kaburimbo. ni impanuka. Abakoze impanuka ariko yoroheje, ntabwo byabaye ibintu bikomeye. Ni nko kumukoma. Ego. Ariko umumotari ntiyagenda, agumaho. Tugiye kubona tubona igare na kani cyangwa se cya gicuba cy'amata kikubise hasi, umupfundikizo ugipfundikiye Yego. ubwo nk'iriya. Arabogoka amata. Twari tuzi ko hagiye guhubuka amata mu muhanda, havuyemo amagufwa. Oya. Havuyemo, ubona amaresitora abantu baba bariye, noneho barya, hari ahantu bashyira ibyasigaye, babivangavanze. Haba harimo imyumbati, haba harimo ibijumba, haba harimo umunyigi, haba harimo akahunga, haba harimo amagufwa y'inyama, haba harimo ibintu byose. Niyo byarimo bisohokamo, byuzura mu muhanda. Ubwo uravuze ngo ni cya gicuba ashyiramo amata, kandi asanzwe atanga amata muri karitsiye uwo muntu. Iyo kubisa mu muhanda. Isuku nke. Noneho rero icyavuyemo ni iki? Byari byamenetse mu muhanda. Byose. Abantu bose babuze aho ngaho. Umwanda. Ariko umumotari abonye ko nta kigo Umuntu cyacitse, nabo barigendeye, atamukomerekeje. Barumvikanye, barigenda, ntabwo amukomerekeje, nta cyakuba cyacitse. Ubwo se abari aho, Usibye- nawe wari uri aho uhageze bitinze? Njyewe rero Byagenze. barampamagaye, banyihereye inkuru. Ariko nyine Uhagera utinze. Nafashe agapikipiki, ndiye kuhagera nsanga igare ryagiye, Ay, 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 nsanga ay. moto Inkuru yagiye. tuba turayibuze. Inkuru ntabwo nayibonye mu buryo Ariko n'ubundi ni hahandi bwuzuye. wishyize hanze, ariko tubagaye abantu nk'abo. Noneho rero abantu ba Kabeza bayibonye bazatwandikire batubwire. Ahubwo Baduhe ni n'amafoto ahubwo, kuko byanze bikunze mu baturage hariya harimo abaturage bafashe iki? Amafoto. Kandi uwo muntu uri muri iyo karitsiye, ikigaragara ni ntatanga amata. Uri kuvuga ngo aba yaje muri iyo karitsiye ahatanga amata yavanyeho tutazi. Yamara gutanga ya mata, Bakamuha, ashobora kuba atunze ingurube. Agatwara, noneho agasubiranayo ibiryo byo guha ingurube. Bivuze ngo mu karitsiye z'iwabo ubwo afite bosi we, afite shebuja wahanavana amata y'inka agemura. Ngo ariko hafi ubwo hari n'umuturanyi ubwo utuye hafi mu gace kangwa bororeye inka. Ubwo wenda asanga hari hafi bororeye n'ingurube. Ay, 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 ay. None akaba yari nk'ikiyaga ku ruhande, akazana amata yamara gushyiramo, Agashyiramo ibiryo. Agashyiramo bya biryo hasi ubwo ni ibiryo Ibisigazwa. Bya bisigazwa by'ingurube nyine, by'ingurube. N'umwanda. Akabishyira mu gicuba cy'amata muri kare. Nawe umbwije ukuri, Urumva umwanda. Bantu banywa muri ariya mata, ngewe babwiza ukuri, ntacyo mpfa n'abantu bayagemura, ariko mushishose. Kandi nibyo. Abantu bafite inka baha abashumba babo cyangwa abakozi babo kubagemurira amata muri mujyi wa Kigali, mugenzure. Nabo bikurikiranisha, kuko na nyiri izo nka badahari. Ntabwo ababizi. Abatabizi ari Namwe kandi mu bitanga mufite amaresitora, namwe muri abicanyi. Oya, Bwa rwose ni uburozi. ibintu. Ukemerera umuntu ukashyira igicuba cy'amata uzi ko Agashyiramo ibiryo by'isigazwa hariya byo kugemura ingurube. Ese reka Hano tubivuge da, ntibidahura. wowe ubimuhaye, ese ubundi ubwo ajya kukugera atakugemuriye? Si icyo kibazo, ya mata agiye guha abakiriya be. Amata. Agiye guha abakiriya be baza kugura muri resitora aho ngaho. Ubwo se nkaho uri gucuruza aho ngaho mu rugo, wasize umukobwa wifatira amata, ubwo ugutekera, umukozi wawe wo mu rugo, ubibwirwa n'iki ko atafashe amata Ikigaragara, kuri uwo muntu? inyungu zigiye kumara abantu. Ajya. Neza neza, abantu baba bageze umutima muke, abantu tumerewe nabi ku buryo ubona ko ubuzima bw'abantu wabugurana inote ya 5 iri bwungukeho. Ntabwo ari byo rwose, ubu ni umwanda. Oya, turanenze. Biragayitse. Biragayitse pe. Rwose abantu cyo kora bafashe iyo nkuru ejo, amafoto niba wayifashe azayaduhe. Oya, Twibere pe. tubyerekane neza. Tubyerekane, kandi uwo Byambabaje muntu kubera akwiye gukurikirana. iriya nkuru. Sinjya njya mu nkuru ngo nirukanye gutyo, ariko byatumye nshaka kujya mu nkuru, kuko ntabwo niyumvishaga uburyo igicuba cy'amata bagishyiramo ibiryo by'ingurube. Oya, ntabwo Biteye byumvikana. ubwoba. Kari agaciyemo yo rwose. Bakunzi ba Gusa Inapu. inzego z'umutekano zidufashe, ariko natwe tube ijisho rya mugenzi we. Buri muntu abere Buri ijisho ijisho rya mugenzi we. Ari amata anyobwa n'abantu, turayanywa, n'abana bacu barayanywa, kandi ubwo si mu mujyi wa Kigali gusa, ubwo n'ahandi hose birahari. Bivuze ko n'ibyabonetse aho ngaho, ubwo n'ahandi birahari. Mubigenzure neza biriya bicuba, nk'uko mu myaka yashize bajyaga baza bazanamo za kanyanga, noneho baratwaramo ibiryo by'ingurube. By'imyanda. Mubigenzure neza Rwose. rwose, turwanye uwo mwanda. Dore abantu turarwara utitsa, twarabebeye ibyorezo aho bituruka kumbe. Moze, iyo nkuru sinyivugaho cyane, abantu bayikurikirane, ariko abantu ba Kabeza bakurikirane iyo nkuru Bamenye. Hariya ku mucyo, ndetse n'inzego zabo z'ubuyobozi zikwiye kuba zifite ayo makuru neza, zikayatanga, abantu bakurikiranwe. Murakoze cyane, Imana. Murakoze cyane, Andrew, urakoze. Bakunzi ba Yunapu, tubashimire ko mukomeje kubana natwe. Kari agaciyemo, yari amakuru yo muri karitsiye. Cyane. Murakoze. Bye bye.